Muri iki gihe umujyi wa Kigali ndetse n'uturere 8 nkuko byemejwe n'inama y'abaminisitiri ruka biri muri gahunda ya guma mu rugo utundi turere tukaba turi muri gahunda ya guma mu karere harabemerewe gukora imirimo yabo umunsi ku munsi abo harimo abakora ibikorwa by'ubuvuzi biganjemo abaforomo abaforomokazi n'ababyaza bamwe cyangwa se benshi usanga banabarirwa mu rugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU aho bagenda ariko abakorera mu ntara batuye I Kigali cyangwa se bakora mu bice bitandukanye byo mu nkengero ubu bakaba barabuze ikibajyana cyangwa se uko bava ku kazi ngo bajye mu ngo zabo Abatahaga I Kigali mu bice bya Nyarugenge ndetse no mu tundi turere tugize umujyi wa Kigali bamwe n'abakorera mu bice bya Rurindo cyangwa se bya Gakenye hari ibitaro bya Ruri ndetse n'ikigo nderabuzima cya Ruri tuhagera hari abo twaganiriye bavuga ko ikibazo kibakomereye bari uko imiryango yabo batazi uko ihagaze kuko ngo bahita banabwirwa ko bagomba kuza gutura hafi y'akazi kabo mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri biyo bitangajwe ngo bahabwe iminsi itarenze ibiri umwe yaremeye yasiga umwana ufite imyaka ibiri amusigara n'umugabo ngo niwe umurera none ngo ntashobora kubona icyo atega ngo abugereho Undi nawe akavuga ko mu kazi akora ngo ari ibibazo byinshi mu rugo rw'i Kigali ndetse banavuga ko bagera ku 8 bose ariko ngo basaba koroherezwa nibishoboke abatuganira bati ngarano bitaro bya Ruri mbere muzeye urumva yo umuntu yatahaga buri weekend cyangwa se indi minsi abonye reparasiyo agataha akajya mu rugo haba ariyo depression ariko ubu ngubu kubera haje ho guma mu rugo naguma mu karere kuva hano ugera I Kigali nta hantu wanyura inzira zirahagaze n'imbogamizi yo nta gutaha nta kintu watega ni ukuguma hano tumva kuba bashyira amajyaruguru y'umujyi wa Kigali ngo babufungira ntabwo umuntu arataha none ntabwo ibitaro biborohereza kuba bajya kubafata mu rugo mugiye ku kazi aya ntago bishoboka n'ese mbura mu bitaro byajya gufata umuntu I Kigali mu rugo nana tuye ntabwo ndi kwiruka umubare neza ariko turenga nk'umunani batuye I Kigali kuko biba byose umuntu aba afite umuryango kuba hafi ni ikintu kiza buri wese kiba cyumvikana ku bijyanye n'imbogamizi turimo guhura nazo mu kazi kacu ka buri munsi ntabwo zabura ngira ngo murabizi ko wenda bimwe mu bikorwa byemerewe gukomeza gukora muri iyi minsi n'inzego z'ubuzima nazo zikomeza akazi kazo ka buri munsi uko bisanzwe ubwo bivuga ngo natwe tuba dusabwa nyine kuba turi mu kazi uko bisanzwe n'ubwo haba hariho iyo gahunda ya guma mu rugo mu bice bimwe na bimwe by'igihugu cyangwa se kuguma mu karere bikarehuza n'uko bamwe muri twebwe haba harimo n'abantu bakora badatuye hafi y'ibitaro rimwe wenda tunataha no mu turere twashyizwe muri guma mu rugo ariho ingo zacu ziri akazi nako kari mu kandi karere kandi ugomba kugakora ukita no ku rugo ugasanga ko ari imbogamizi kuva ku kazi ujya mu rugo ari muri guma mu rugo ntibikunda kuko ntiwabona no kugerayo izo ni zimwe mu mbogamizi duhura nazo bigatuma urumva nako kazi umuntu aba ari gukora uri kwita ku mbabare utazi uko iyawe bimeze nawe wasizeho abantu bagutegereje ugomba kwitaho biba ari imbogamizi nyine nawe urabyumva urebye muri rusange ibitaro nta kintu iyo bidufasha kuri ibyo usanga batubwiye badutegeka ngo niba hari gahunda ya guma mu rugo icyo gihe babitangaje iriya minsi ibiri bashyiraho cyangwa itatu mbere y'uko ingamba zitangira bakatubwira ngo tuze twegera akazi aha niho bahera basaba ko inzego z'ubuzima zagombye kuzajya zireba imiryango bakomokamo nabo bakoroherezwa binashimangirwa kandi na guverineri w'intara y'amajyaruguru madame nyirarugero dansir tumubajije kuri iki kibazo yavuze ko bagombye kwishyira hamwe bagakora iriste cyangwa se urutonde bakarushyikiriza ubuyobozi bw'ibitaro bakoreramo ubundi ngo bakabasaba ko baborohereza nk'uko n'abandi bahabwa imodoka ibajyana ku kazi n'abacyura turi muri guma mu rugo ariko hari serivisi ziri gukora ndi serivisi ziri gukora na serivisi y'ubuvuzi iriho icyo nabwo ari uko uyu munsi ubundi iyo babivuze bari yo gukora nk'uko rutonde yenda rw'abantu bari mu gace kamwe hari uryo bashaka koroherezwa cyo nabasabwo yenda nuko bakora nk'urutonde rw'aho baherereye
kugira ngo boroherezwe mu rugo kugera ku kazi. Nubwo guverineri w'intara avuze ariko twashatse kubaza ubuyobozi bw'ibitaro bya Ruri mu karere ka Gakenye, bamwe mu bo twaganiriye aho bakora kugira ngo twumve niba koko bafite ingamba zo kugira ngo bafashe abantu nabo bahura n'ibibazo. Umuyobozi w'ibi bitaro ku murongo wa telefone adusaba kuba twanyarukirayo ngo cyangwa se tugakoresha imeri kuri telefone yanga kugira amakuru aduhaho. Baza tukakivuga nawe ndabonye kandi tukakicisha kuri imeri. Ku murongo wa telefone twavuganye na perezida w'urugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNM y'ubwana Gitembagara Andre. Mu kiganiro twagiranye ku murongo wa telefone nayo yagaragaje ko ari imbogamizi, asaba inzego zibishinzwe z'ubuzima ko zagagombye korohereza aba baforomo n'ababyaza bakora akazi ka buri munsi kandi muri iki gihe aribwo kaba gakenewe kurusha ikindi gihe gisanzwe. Numva ari ikintu bakoresha bagombye gushyira mu bikorwa bakagishyira bakakizirikana, ku buryo nimba habaye guma mu rugo cyangwa se no kuguma mu karere bafasha abakozi bo kwa muganga by'umwihariko abaforomo n'ababyaza, kuko n'abantu benshi iyo kategori mvuga abaforomo n'ababyaza n'abantu batakunda kugira ubwo bushobozi bwo kwibona transport ziri private, rero bakwiye kubafasha mu buryo bagira transport iri public ibasha kubageza aho bari. Ntabwo lockdown ari ikihe kinini cyane, ubu dufite iminsi 10 kenshi ntigikunda kurenza ibyumweru 2, rero mu by'ukuri ntago ari abakoresha bagombye kudufasha kubona imodoka, yewe n'abakozi nabo bakabageramo uruhare nabo bakabasha nabo muri contribution basanzwe bagira ya transport yabo bagakontribua kuri ya transport. Ariko mu by'ukuri ntibituma bagira basiba akazi cyangwa se ngo bagire ku kazi bakererewe, cyangwa se usange bataye imiryango yabo bajye gucumbika. Ni ikibazo rero kiri regrettable, ariko na twashishikariza abakoresha yuko mu by'ukuri bakwiye kujya bafasha abakozi babo cyane cyane abaforomo n'ababyaza badafite uburyo bwo kwideplasa. Ibibazo urugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNM bakunda kugaragaza ndetse n'aba banyamuryango babo bagende bagaragaza ko bibagiraho ingaruka zikomeye, nubwo COVID bazi ko ari mbi kandi bakabakora akazi ka buri munsi mu rwego rwo kugira ngo bahangane nayo, bagasaba ko Minisiteri y'Ubuzima n'izindi nzego z'igihugu bireba bagombye kuzajya biga kuri iki kibazo. Mu gihe ushobora no kwibaza uburyo abantu bagera ku 8 bataye Kigali cyangwa se ariho batuye badashobora koroherezwa kugira ngo bajye bamenya imiryango yabo ko imeze nk'uko ibindi bitaro bimwe na bimwe bibigenza. Ku bibazo by'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza bakorera mu nkengero z'umujyi wa Kigali bakabura uko bataha mu miryango yabo, aha ni ruri mu karere ka Gakenye, nari Serena Yurusha Amaboko, BTN TV.